umukobwa ufite igituba kinini nyine abameze ate koko muri rusange ibintu bimuranga ubundi umukobwa ufite igituba kinini cyangwa se igitsina bitewe nuko wowe ubyita uramuri ushobora kumureba ukamwibwira kuko buriye ukuntu iminwa y'umuntu ibingana ibingana 99% kwijana ibihwanye n'ukuntu imyanya y'indangagitsina ingana nimba ufite iminwa minini kenshi usanga n'imyanya y'indangagitsina yawe ari kwingana ariko nanone abantu babyibushye cyane ntago bafite kinini kiba ari gito kuko kiba ari gito cyane ahubwo wa muntu nanutse abafite kinini rwose cyakindi abagabo benshi bakunda uvuga ngo umuntu nanutse buriya niduhura ntaza ahubwo ntazagucike nimba ufite na shebe nanutse ntazagucike buriya abafite ibanga rikomeye wowe ko ndeba ugiye kubyuma abona n'ikizagenda oya njye ntabwo nzarenga ha kandi kuko mbyibushye vuba icyanjye ni karimano nakigize kera cyane rwose y'abagabo bakigezeho abagabo baragikunda ngo uwuhaye uwo mpaye rwose mana yanjye ahubwo akoresha uko ashoboye kose ku byo nazamucika ndumva ari byiza kabisa ubwo n'abandi tuzaza kukureba oya ntabwo ari ukuvuga ngo n'abandi bose bazaze ariko uyu muntu wese mpaye mva abambwira ati rwose mpa amahirwe nkuguma ni njyenyine kabisa ndumva wenda kuri ibyo twari tuvuze bijyanye no muntu nyine ukuntu yakireba uvuga ngo wenda reka tugaruke no ku bagabo hari ukuntu bavuga nyine n'abagabo ngo umugabo afite imboro nini byanze kunze umwireba mu nzira ugahita ugatura ayifite cyangwa afite gatoya ubireberaho mu nzira nabyo rero abantu bananutse bakunda kuba bafite imboro ndende ahubwo abantu bagufi bakunda kuba bafite ingufi ariko nazo zibyibushye ubwo bagira ntoya cyane